bakristu bavandimwe Kristu Yesu akuzwe tugiye kuzirikana ku ijambo ry'Imana kuri uyu munsi mukuru wa Pentekosti amasomo tuzirikanaho isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 11 isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umunsi wa Pentekosti uragera bose bakaba bakoraniye hamwe ako kanya umuriro umeze nk'inkubi y'umuyaga uva mu ijuru maze wuzura mu nzu bari barimo nuko haboneka indimi zisa n'iz'umuriro zigabanya zijya kuri buri muntu muri bo ubwo bose buzuramo roho mutagatifu batangira kuvuga mu zindi ndimi uko roho abahaye kuzivuga aho rero i Yerusalemu habaga abayahudi bubaha imana bari baraturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru ngo bumve urwo rusaku rubanda rwose barakorana maze barumirwa kuko buri wese yabumvaga bavuga mu rurimi rwe bwite barashoberwa batangara bavuga bati mbese aba bose bavuga si abanyagalileya bishoboka bite se ko buri muntu muri twe abumva bavuga mu rurimi rwe kavukire baba abapariti abamedi n'aberamu baba abatuye muri mezopotamiya muri yudeya no muri kapadosiya muri ponti no muri aziya muri furugiya no muri pamfiliya mu misiri no mu turere twa libiya duhereranye na sireni baba abashyitsi baturutse i roma abayahudi kavukire n'abayoboke b'idini yabo abanyakireta n'abarabu twese turabumva bamamaza mu ndimi zacu bwite ibitangaza by'imana iryo ni ijambo ry'imana zaburi ni zaburi y'ijana na gatatu Mutima wanjye singiza Uhoraho, Uhoraho Mana yanjye uri igihangange rwose, Uhoraho mbega ngo ibikorwa byawe biraba byinshi, isi yuzuye ibiremwa byawe. Imisusire y'isi ukayihindura mishya wohereza nyagasani roho wawe bikaremwa maze ubwisanzure bw'isi ukabuhindura bushya ikuzo ry'Uhoraho riragahoraho ubuziraherezo Uhoraho arakishimira ibikorwa bye icyama ngo umuvugo wanjye umunyure maze Uhoraho ambere isoko y'ibyishimo wohereza nyagasani roho wawe bikaremwa maze ubwisanzure bw'isi ukabuhindura bushya isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo intumwa yandikiye abanyakorinti
umutwe wa 12 umurongo wa 3 kugeza ku wa 7 ndetse n'umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 13. Isomo ryo mu ibara mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyagalati. Bavandimwe, mureke mbabwire, roho nabayobore nibwo mutazakora iby'umubiri urarikira. Kuko umubiri urarikira ibirwanya roho, na roho igakurikirana iby'umubiri wangira. Ibyo byombi koko birazirana ku buryo namwe mutagenze uko mwishakiye kose. None rero, niba muyoborwa na roho, ntabwo mukigengwa n'amategeko. Ibikorwa by'umubiri birigaragaza: ubusambanyi, ubuhabara, ubwomanzi, gusenga ibigirwamana, kuroga, kwangana, gukurura intonganya, ishyari, uburakari, kwikuza, amazimwe, amakimbirane, inzika, ubusinzi, ubusambo n'ibindi nk'ibyo. Ndababuriye nk'uko nigeze kubibabwira, abakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana. Naho imbuto ya roho ni urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, ubugwaneza, ubuntu, ubudahemuka, imico myiza, kumenya kwifata. Nta tegeko ribuza imigirire nk'iyo. Aba Kristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi ndetse n'irari. Niba tubeshejweho na roho, nituyoborwe na roho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ivanjiri ni ivanjiri yanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa 15, umurongo wa 26 kugeza ku murongo wa 27, n'umutwe wa 16, umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 15. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati: umuvugizi nzaboherereza aturutse kuri Data, roho nyirukuru ukomoka kuri Data, naza azambera umugabo. Namwe rero muzambera abagabo, kuko twabanye kuva mu ntangiriro. Ndacyafite byinshi nababwira, ariko ubu ntimwashobora kubyakira. Ariko roho nyirukuri, uwo naza, azabayobora mu kuri kose, kuko atazavuga yitumirije, ahubwo azavuga ibyo yumvise byose, kandi akazabahanurira n'ibizaza. Azampesha ikuzo, kuko azahabwa ku byanjye akabibamenyesha. Ibyo Data atunze byose ni ibyanjye. Nicyo kinteye kuvuga ko azafata ku byanjye maze akabibamenyesha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, ku munsi wa 50 nyuma yo kwizihiza umunsi mukuru wa Pasika, twizihiza Roho Mutagatifu amanukira ku ntumwa, maze tugasaba ingabire yo kwemera ndetse no gukomera mu by'Imana. Nyuma y'uko Yesu asubiye mu ijuru, mu gihe Abayahudi bibukaga impano ikomeye y'amategeko ku musozi wa Sinayi, Roho Mutagatifu yamanukiye kubigishwa. Amasomo yo kuri iki cyumweru cya Pentekosti aratwibutsa ko twahawe Roho nyirukuri udususurutsa, akadusimbiza, akadusindagiza, akadutera akanyabugabo ndetse akatuyobora ku kuri kose. Mu isomo rya mbere twumvise Mutagatifu Luka atunyuriramo uko byagenze ku munsi wa Pentekosti. Roho Mutagatifu yigaragaje mu ndimi zisa n'iz'umuriro zigabanya kuri buri wese, maze bashobora kuvuga mu zindi ndimi ku buryo buri wese yabumvaga mu rurimi rwe bwite, bamamaza ibitangaza by'Imana. Mu isomo rya kabiri twumvise Pawulo atwibutsa ko impano ari nyinshi, uburyo bwo kwamamaza ubutumwa no kubwakira bukaba butandukanye, nyamara ko ari roho umwe wihuza byose. Turi benshi ariko turi ingingo z'umubiri umwe. Impano, ubushobozi, imikorere n'imitekerereze bitandukanye ni ubukungu bwacu, aho ku mwanya wo gutandukana, gutongana, gutotana no guterana amagambo. Mu ivanjiri twumvise ko roho nyirukuri ukomoka ku Mana Data azabera Yesu umugabo, hanyuma abigishwa nabo bakazamubera abahamya. Roho azabakomeza mu bigeragezo
kuko bazatotezwa bikomeye babaca mu masengero, maze uzabica wese akazibwira ko yakoze igikorwa cy'impangare gihesha Imana icyubahiro. Bazabica mu izina ry'Imana babaziza kwamamaza inkuru nziza y'Imana. Nyamara roho nyir'ukuri azabayora mu kuri kose kandi azabahanurira n'ibizaza. Roho twahawe aduha kunga ubumwe. Ubumwe si igitugu cyangwa ubwikanyize bw'uwibeshya ko ari umunyamaboko ushaka kwiharira ijambo, maze byose bikagenda mu mujyi umwe uko we abishaka. Kubera kutiyizera mu bitekerezo, imbaraga ze zose azimarira mu gucecekesha, gucisha bugufi no kwambura ubuzima abandi abaziza gusa ko batabona ibintu kimwe nawe. Roho twahawe si umunyagitugu utuyobora butama, ahubwo ni roho duha ubwigenge bw'abana b'Imana. Roho twahawe si terereriyo utureka ngo twibereho ko twishakiye, twivuruguta mu bituvurunga bituvuyanga, mu bituvurunga bituvuyanga, tukibera utuvura ivundi mu bitagira shinge. Ahubwo roho twahawe atwereka ko twese turi abavandimwe bavamwe, kuko turi abana b'Imana Data umubyeyi wacu twese udukunda utadutetereza atatira igihango. Roho Mutagatifu atwibutsa ko tutumva kandi ntitubone ibintu kimwe atari umwanzi wacu, ahubwo ko ari umugenzi, inshuti n'umuvandimwe wacu. Nyagasani Imana yadushyize iruhande kugira ngo twuzuzane mu bitekerezo, mu mikorere no mu myumvire, aho guruhurura duhutera tugatomera mu kigare tutazi iyo kigana. Roho Mutagatifu atwibutsa ko nubwo turi benshi turi ingingo z'umubiri umwe. Roho Mutagatifu ni nyirukuri. Roho Mutagatifu aradukomeza akaduha guhagarara bwuma igihe duhamya Yezu. Roho aduha gufungura amaso ngo turebe, maze tukabona ko iyi si dutuyemo tuyitoterezwamo kuko tutari abayo. Imyumvire, imitekerereze n'imikorere y'uwakurikiye Yezu ihabanye cyane n'iby'isi yimirije imbere. Nyamara ariko ntitukabe ba ntibindeba twirengagiza ibibera muri iyi si. Ntitugomba kumirwa, kuganzwa no gupfukiranwa nayo kuko yashaye mu binyoma, ahubwo tugomba gukomera, kunamba no guhamya ibirindiro mu kuri, tugamije guhindura isi nziza. Niduce ukubiri no kuyoba no kwibeshya. Ikinyoma ntigihindurwa ukuri n'uko kivugwa, cyamamazwa kandi kikemerwa na benshi. Ukuri ntigukereye kwemezwa n'ikivunge ngo kubone kuba ukuri. Ukuri guhora ari ukuri, ntigushyigurwa n'abahura bahutera, kuko boho habahita kugasigara guhangana n'ibihe biha ibindi bimaze guhangamura ibihangange. Ukuri ntigukeneye ibisigo n'ibisingizo, kuko guca muziko ntigushye. Ukuri ntigukeneye indyoshya ndyo n'ibirungo, kuko kwifitemo uburyohe. Twitondere ibyo twumva n'ibyo tubona, tujye tubanza gushungura no gushishoza kugira ngo tutagwa mu binyoma, kuko isi yacu yuzuyemo ubucakura, ubucabiranya n'uburyarya bwinshi, kugeza aho ikinyoma cyambika umwambaro w'ukuri, kimwe na cya kirura kiyambika uruhu rw'intama. Niduhe ikaze Roho w'Imana mu mitima yacu no mu mibereho yacu ya buri munsi, maze atuyobore mu kuri kose, atwibutse ibyo Nyagasani Yezu yasize atwigishije, maze tuba abahamya b'Imana mu bantu. Roho twahawe si roho w'ubwoba. Ni kuki tugira ubwoba bwo guhamya Yezu aho rukomeye? Ni kuki turebera tukicecekera, maze ikinyoma kigahabwa umwanya? Niba ubonaho ikinyoma cyahawe intego ukarusha ukarumira, uyu munsi ni uwo kwisuzuma, kuko nawe icyo kinyoma cyakwaritsemo. Emerera Roho w'Imana kugenge, kuko ntabwo uramuha icyicaro gikwiye mu mutima wawe. Niba ariko warihitiyemo kugendera mu kinyoma, ntabwo mesa kamwe ureke kuba ikirumira habiri cyangwa agacurama, urera cyangwa urirabura. Reka kujijisha,
reka kujijisha abantu kuko ntuzashobora kubeshya Imana. Igihe tugezemo ni umwanya wo kugaragaza uwo wakurikiye mu by'ukuri, kuko nta ukeza abami babiri. Niba ukirangwa n'ubwoba, ntabwo wakire Roho w'Imana mu mutima wawe. Intumwa zikimara, niba ukirangwa n'ubwoba, ntabwo wakire Roho w'Imana mu mutima wawe. Intumwa zikimara kwakira Roho Mutagatifu, zahise zihabwa ububasha bwo kuvuga mu ndimi, ndetse zihabwa n'imbaraga zo kwamamaza Yesu wazutse zitarya indimi nta mususu n'isusumira. Wakire Roho Mutagatifu ntabwo aba agitinya urupfu, aba yararukenetse. Urupfu Yesu yarutsinze ruhenu, yemera kurwigabiza rusanga mu ndiri yarwo, arwamba ububasha bwarwo. Wamwicanye we wugambiriye kuburagiza, guhiga no kwica uyemeje kuva mu gikonoshwa cy'ubwoba agakurikira Yesu kandi akamubera umugabo kubasha bwa Roho Mutagatifu, urakora ubusa. Wamenye Yesu ntaterwa ubwoba n'imitontomo, imitigito, amaganya n'imiborogo y'abicanyi, kuko aba yarambutse ndetse yarageze hakurya y'imva kera, kuko urupfu aba yarukenetse arwambura urubori rwarwo akiri muri ubuzima bwa hano ku isi. Uwahawe Roho Mutagatifu aca ukubiri n'ikinyoma, akarengane, ubugome n'uburyarya. Kubera ko twese twaremwe mu ishusho no mu isusire y'Imana, tukaba turi abana b'Imana, turi abavandimwe kuko dufite umubyeyi umwe. Ubuvandimwe burenze amacuho y'uducogocogo tudutandukanya, tukadutera gukocagurana, ntiducogore mu gucocagurana no gucyocyorana. Ubuvandimwe nyabwo buduha kwakira umuntu wese uje atugana, tukamuha ikaze mu mutima wacu wuzuye ubwuzu, urukundo, impuhwe n'imbabazi, maze tukita cyane ku bace bugufi, akawa mushumba mwiza wita ku ntama ze zose, ariko by'umwihariko yavunitse akayitangira ayomora aho yakomeretse. Nimucyo dusabe Nyagasani aduhe kwakira Roho Mutagatifu twahawe, tumuhe ikaze, tumutuze mu mitima yacu, tumuhe icumbi, maze aduhe kumva ko twese turi abavandimwe, kandi ko tugomba guharanira kwimika ukuri, tugaca ukubiri n'ubwoba, ikinyoma, ubucamiranya n'uburyarya, maze twese hamwe tugafatana urunana mu rugendo turimo rugana ijuru iwacu w'ukuri, aho tuzabane n'Imana Data mu busabane bwa Roho Mutagatifu, uko amasekuruza azasimbura n'amasekuruza. Amen. Nimugire amahoro y'Imana. Mwari kumwe na Padiri Leonidas Ngarukira Intwari. Nyagasani, Roho wawe mikare.